Aristide, Yewe, hari byinshi Shakuru. benshi bifuriza u Rwanda. Once again, Ibi nibyo boy. byacu. Yeah. Njye mvuga u Rwanda, ndavuga iwacu ahataba umwanda, ahazira imbunda nk'Abanyarwanda. Ibyo byo kurasana nta gahunda. Ibuka muhunga ahari heza mu rw'imisozi, ubwo haba umuyonga. Njye ndi Umunyarwanda ushaka amahoro mu nzu yiwe, amahanga arahanda. Sikia sana, ndavuga Rwanda imwe ya Gihanga, muzimwe inyambo. Va mu magambo, twubake iwacu amateka meza azira ibisambo. Va ku Nyangarwanda, burya iyo urebye imitima yabo yuzuye umwanda. Twifuza u Rwanda rufite abantu barinda iminwa kuvamo ibihanda, bafite urukundo, bababazwa kenshi n'urubyiruko ruri ku mihanda. Wumva iyi mirongo, ndabura abasaza, mumenye neza nitwe ejo heza. Dufite imishinga wo kubaka neza igihugu cyiza kizira gereza. Twizere Imana imwe iba ahandi, ku kagoroba ikaza mu Rwanda. Nyir'ubushobozi mumuhe intebe imwe isumba izindi yo mu buyobozi, ab'umusingi n'abayobozi bazima rubasha arabashoboza nk'ibuye rizima ukomeza imfuruka, n'amazu yacu azayakomeza. Ruzira amoko. Nifuza u Rwanda. Ruzira imfubyi. Nifuza u Rwanda. Ruzira amarira. Hehe n'u Rwanda. Rwuzuye amaraso. Nifuza u Rwanda. Rwuzuye amata. Nifuza u Rwanda. Ruzira imfubyi. Nifuza u Rwanda. Ruzira amarira. Hehe n'u Rwanda. Rwuzuye amaraso. N'iyo waba uri muto, muri twe nta mwana urimo. Uwo ari inzererezi, uwo yagize amagezi, abahinzi, aborozi n'abahigi b'umugi. Nubwo hari bamwe bemeye kuba batakira ngoyi, bakemera bakaba ibikoresho, twari ku karago, ku ngoyi y'ubukene. N'uwagize ngo avuge yagiye tubireba, twabibonye kera. Ngenda mwene nzaba ndeba. Oh my God, byaba bimaze iki kuba ufite ubutunzi, ubuzima bwawe ukabuharira iby'isi? Ese ni kuki ifeza n'imiya ari byo biyoboye isi? Genzi, ibara ry'umwijima ryatwokamye imitima n'intango dusomaho simwe, n'ubwo intera ari turi umwe. Ndabizi, murabizi, nta n'umwe utabizi, nitwe pfundo rikomeye ryuzuye ibikomere. Bana bato, mukeneye kuba urumuri, kuko nimwe Rwanda rw'ejo. Nitwibagirwe Kinapoli hana ntwari, ubutumwa mwasize nitwe tuzabusoza. Inyandiko mwasize mu kazu kacu gato na bwa butumwa mwatanze iwacu muri geto. Kamvuga u Rwanda ndi mu mahanga, mvugira imfubyi ziri imihanda n'abo bakambwe bari mu byaro basizwe ibara n'abanyamahanga. Bazana urwango, bazana ipanga, bazana ipinda, bazana imbunda. Pako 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 pi, pako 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 pi. Umva amasasu nkuye imahanga nzanye mu Rwanda kwica abatuze bari mu Rwanda, bafite ingenga, bafite kwica bato muvuka. Mufata inama z'abo basaza, murwanye urwango rw'ibyo bisambo byasize icyasha igihugu cyacu. Kunda u Rwanda n'abarutuye, niwo musingi muri rusange. Hola! Nifuza u Rwanda. Ruzira amoko. Nifuza u Rwanda. Ruzira imfubyi. Nifuza u Rwanda. Ruzira amarira. Hehe n'u Rwanda. Rwuzuye amaraso. Nifuza u Rwanda. Rwuzuye amata. Nifuza u Rwanda. Ruzira imfubyi. Nifuza u Rwanda. Ruzira amarira. Hehe n'u Rwanda. Rwuzuye amaraso. Nifuza u Rwanda. Rwuzuye amata.